19. Eh dusubire mu watakaje ubusugi ufite imyaka ingahe? 19. Bwa mbere gutakaza umva gumvishije umeze uti byagenze gute? Cyabyaramvuni. No. Iyo story tuyiganireho. Hari muri anniversaire. No, nari mfite umuntu. Okay, bagushishije akabombo. No. Nari mfite umuntu dukundana, sibyo? Yego. Mukunda bya dare. Aza kunsura. Man, nibwo bwa mbere nsomanye n'umuhungu. Bwa mbere nsomanye n'umuhungu. Cyangwa ngo wicaye ani ndo azari kamera mani wacu. Dukomeze. Oya raga ari kamera. Dukomeze. Umva nyine hari abajama bategura pe nkuko nabikubwiye. Bwa mbere nsomanye n'umuhungu yaranteguye ndemera, sibyo? None n'ukuntu namukundaga numvaga ari nk'isi ngiyemo. Ariko icyo gihe yayishyizemo birarenge. Nawe kubisa umugera tuka mu kirere. Gusa yaragarutse yarongera agaruka yagerageza. Yesi nawe kubyemera. Bindi ye gutyo. Yarasha nako ndamaye yambaye yarayikuyemo ajya kuyijugunya. Kuko ntabwo yigize abikora. Yapfuye nyine yaranteguye numva ndaryoye numva nyine mfite n'amatsiko yo gukora n'ibyo bintu. Ariko ikishyiramo numvishe bindi inshuti yanjye nawe kubisa umugera agwa nk'iriya. Iki? Arenda taha nyine hakemo nk'amezi nk'ane atanu nyine aragaruka agenda amenyereza gake ane atanu gutyo nyuma yaho ene abandi bavuga ko ngo weta bucya ngo bisubiza reka nabwo kuyanza yo kumenyera bikoze inshuro zijya muri eshanu nimba atari eshatu nyuma yaho ngo ubwo ngubwo bwa mbere nabikoze izo ntago nzibariramo ko hahita yongera arasubirana kuko ntago urumva ntago hagize cyane ubu ntibyakuryoheye ntiwahise ufatiraho oya narumvaga mbabara nyine nabikoraga nshinyiriza gukora isheri wanjye nabikora mbabara mora namva n'amaraso kubera ukuntu yari ari kuntobora ari ubwa mbere amenyereza inshuro eshanu zose nk'uko uyu oya nk'uko uyu munsi twabikoramo gake bigahagara ejo tukongera wenda hashize nk'iminsi itatu ngo netide mwakora nyine ni nk'etide nyuma ngo nanabyibagiwe kuko byarabaye siyo kandi ntabwo byabaye ndi umwana ngo mvuge ngo narabyibagiwe byabaye vuba ngaha mu myaka ibiri yashize gutya ukuntu byagenze sasa tubwire nta kibazo uvuge ati jyewe byagenze kwa kundi umuhungu akwataka nyine nk'uko yari ashatse kunyataka nkanga mukoko ndo muhungu akwataka nibwo nanjye natuje umukobwa mugenzi wawe uratuza aransoma ndatuza ari umukobwa ya ageze aho ukuntu umuntu agwakaya ukibagirwa n'umuntu muri kumwe ubitekereza uhita wagira ko ari umukobwa mugiye kuryama yo ufatiraho nafatiye icyo gihe rero nyine numva ni nabyiza atanga keya kurenza noneho akurya iminwa uremera ahuko n'ahandi none se iyo wamanuraga nk'amaboko garuka gato iyo manoga nk'amaboko kuboko kwawe kujya gukora kuri kabanda y'umuhungu ukayibura wiyumva no nabyo kuyibura kuko yarayifite hari boro bafite bajya bambara hano gutya uhirwa gute kandi umva ariyo boro bambara nyine nicyo kincanga ngiye na kibaza yarayambaye gutya nyine abayifite yoroshye ku buryo ubumyumva nyine nk'izi zisanzwe subwo ntishobora kuba ari ni Yes, reka nongere ngohereze ikaze wakoze subscribe kuri Kigali Magazine. Umunsi ku munsi gatanu kuri gatanu. Njya mbabwira ngo mi naitwa T Bless nanone T Boy T Bisuege Baddest Body Boy Bomb Class Yakuba the top ambassador sound the national the mic is valise your blessings the over blessings the top hustler Mr. Hambumar mwitwa ushaka the baddest onyarwanda wa muhungu utaje buri imigozi muhambira namba uno on the mic nusaka wongere hakasa mutwe ntuma ya Rwanda. Kuri kamera dufite dore umutubirwa nazanye uyu munsi. Oya. Icyo ni ikivugo n'ukurapa n'iki. Barambwiye ngo uri kumva ngo nyuma yuko ngo yago ngo itangazamakuru munani akajya mu muziki ngo bakeneye umuntu byibuze ngo ushobora kuza agasimbura yago pondati. Ngo nitwa yago ngo top shate ngo top hasara ngo top mashanyarazi konjera teri vandara teri ibintu nk'ibyo ngibyo. Sibyo yavugaga se? Kanyarangira amenyanya. Yago inyanya. Nibyo yavugaga. Cyamani none urankomye ariko nyine bisa nkaho byagize gute byamwe wivuze nge nkajya ngo uri kura pari indirimbo yigeze sohora irimo rap ihagaze gutyo waraka kenshi ngo ndagukorera inyuma ya kamera cyane abantu benshi babazi ko ngo ibintu mba ndi kuvuga ngo kenshi ngo mba ndi gusoma cyangwa biri reporting ngo mba ndi gusoma cyangwa se ngo ari akantu ngo nafashe ngo ndi nko muri studio ngo buri gihe ngo nkajya mpora ngo ndi kuga playing ngo ndi kuga play muri comment barabimbwe ariko iyo intro yawe ngo urayisoma
uziko uravuze ndarya ndahaga ndongera ndasonza ubungira sonza ndongera ndasonza bo yes unifani twabazaniye rero ngira ngo tuje kuganira kuri topic nategwe y'umunsi wa none ngira ngo buri genza ampora bazana episode over episode buri episode yose igenda ibifite umwihariko wayo uyu munsi episode nabazaniye rero tufite umutumirwa wacu wa mwitafani afite na channel yitafani tv 250 siko bimeze bayigiyeho bakore subscribe kwa umuntu byose ugiye gute bibashe kwa byagenda neza aho kanumba nkanyujije ntago ndi kwamamaza nuko mba ndi gutanga ubutumwa hagataho ngaba ngira ngo duheruka urumurezi byana kujumuza kubivamo nibwo bwa mbere uyu munsi tukwakire kuri Kigali magazine warakijijwe narakijijwe cyane wakiri umwami Yesu nagakiza nyakire Yesu nk'umwami n'umukiza ese wakire umwami Yesu ndetse okay reka nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza okay reka wende cyo ndeke de kuza kugitindaho cyane ntabwo agishobora ahubwo icyo nshaka nyagurapa ikivugo ariko biragoye kugira ngo uzavuge Yesu nk'umwami n'umukiza right ndashaka yeah. None tuza kuza kugaruka kubuzima cyangwa se muri situation wari urimo muri situation wari urimo ubwo wakoraga ibyo bintu ndashaka tuyiganire hakantu gato noneho utwereke itandukaniro y'umuntu birimo n'umuntu utabirimo kuburyo umuntu birimo wenda ashobora kuba yahita bivamo cyase umuntu birimo cyase umuntu utarabijyamo niba harimo ibyiza ashobora kuba yahita avuga ati ahubwo aho niho hanjye nge hari muri imitsi kuki mu kunda kwimbaza cyane muri niyo mpamvu oya nagaruka ubugusubizama ahubwo nuko wenda ubu nibwo twakubona kuko ukimara kubivamo twarakubuze mwarambuze kuko na ntago nayo nyifite umwanya w'ibi borongo bya social media nibyo bituma n'ubundi nabo bantu hirya no hino bakujyana mu mico mibi yego niyo mpamvu nafashe uwo mwanzuro ariko n'ubundi nawe ufashe ndawukomeza pana byawe ndiyo kuvuga ngo urajegajega ndawukomeza yego yeah urawufashe urakomeza ndagira ngo nkubazeho gato cyane ubundi ko hari abakobwa bavuga ko ngo iyagiye ku ngo kwinjira muri ibyo ngo by'uburezi bine ngo hari gihe ngabafite bamwita ba girlfriend bari aba boyfriend babita bakize ukuntu babyita aba girlfriend yafite nyine yuye ari umukobwa gashobora kugira umukunzi umukobwa nawe se cyangwa umuhungu umukobwa nyine bakundana kandi nawe ari umukobwa ya barakundana nyine nkuko nawe wabufite girlfriend nawe uri boyfriend we umuhungu iyo umukobwa rero yakundana n'undi mukobwa yabugenzi we uyita umugore ari girlfriend uyita umugabo ari boyfriend bivuze ngo ushobora kuba wabona umukobwa ukamugirira crush nkuko ushobora kubona umutipe ukamugirira ibyo bintu bibaho apana kuri njye ariko uya ndi kuvuga nyine mbere ya hari abakobwa bibaho cyane kenshi bibaho cyane ku buryo njye hari nabo nzi ubwo wumva nyine nyine banyo nk'umukobwa umunyuraho cyangwa se twa yasanga ndi kumwe n'aba bebe babashuti banje baje ko nyisubira aho bati iki cyana kiroroshye iki n'iki kuva nyine yagize taki nk'umuhungu so nyere ibyo bintu ndabizi neza ko bibaho cyane yego ati ndabizi neza ko bibaho cyane we mu buzima wabayemo rero wigeze ugira umukunzi umukobwa naramugize ubu se ko wabivuyemo wamutsize he wamusigiye yari umugabo wanje icyo gihe bivuze ngo wowe ari umugore n'ubundi bivuze ngo wowe baraguteraga ntabwo nazi siko ushaka kuvuga se ya baranteraga ariko uwo ngo yari umugabo yari umugabo akajya urabizi ko n'umugabo icya mbere ikintu kimuranga ni ukurongora gusapotinga umukunzi we ku buryo nta n'ikintu yamuburana so rero ibyo nibyo yakoraga ibyo yakoraga akandi kabazo k'amatsiko romise ngira hagati aho ngaho ndashaka ko nyine udusobanurira sibyo uburyohe bwamukuryamana n'umuhungu n'uburyo bwamukuryamana n'umukobwa ku side yawe waryamanaga n'umukobwa ariko n'ubundi ugakomeza uri umukobwa ntago wigeze wigira umuhungu sibyo uzi impamvu se wenda biriya bintu n'abakobwa babikunda njye wenda ndi umukobwa urugero mfite umuhungu dukundana hari igihe njya kumusura wenda twagiye gukora sexy ntameke nk'uko mbishaka kisha kuvuga n'izihe nyine haruko zimwe zo mu buriri mushobora kujya kuryamana ariko nta gutegura nkuko ubishaka kari bawo ndi umuntu ubushaka gutarompeka atabanje no gutegura so rero abakobwa babazi ikintu akenshi baba bashaka nawe ubwo bakunda nyine ku buryo yagikoreye mugenzi we nyine amuvaho yabimukoreye byose ku buryo avuga ati uyu muntu nubwo agira uti umuhungu nawe yakumubwira ngo dukora ibi nibi ubanze ngire gucya banze nkorangane numva nishimiye umukobwa ari umuhungu bari kumwe ntago agiye rwavuga nyine pfa korompeka bikarangira umukobwa agasigira yivovota mu mutima ariko nyine yo babikoze byarangiye ariko umukobwa we wundi wa kuko abazi ibyo nawe abakeneye nkongo kuko abazi ipfunwe yigeze kugira byose byose ahera ruhande
Ruhande akamanuka sejuru. Yes, amasomo ari buze kuza kubonekera hangaha rero. Nari mubajije ikibazo kigira kiti ndashaka ko umbwira itandukana ryo kuryamana n'umukobwa mugenzi wawe itandukana ryo kuryamana n'umuhungu mugenzi wawe. Aratubwiye ati nyamara itandukana ahantu riri ni ugutegura. Ni ugutegura da arabajama ujya gusura wa mugane wa wundi ugasanga ziri ku mutwe. Akaza nane byo gukwashyira sheri mu cyumba itarompeka. Si nk'uwo muntu ubundi tegura umwana nk'iminota 30. Yego. Uri kumutegura umutegura wa muteguye neza nawe nga mwamara n'amasaha ngahe ataranagira nta kintu na kimwe umva hanyerera nkana kondo mugane wa ndirimo ampo urakoze cyane turacyari gukomeza hanga dufite episode y'uyu munsi ifite inyigisho nyinshi iribuze kuza kudusigira mwibaze impamvu abakobwa benshi bakunda kujya muri ibyo bintu n'abakobwa gusa n'abagore b'iki gihe abenshi babaye aba lesbian ugasanga umugore afite urugo arubatse afite umugabo mwiza nakinabuze mu rugo ariko akaba afite n'utundi dukobwa bajya baryamana ku ruhande kubera iki hari k'abagabo bigira inyoni nyinshi bakaguhereza abagore babo ugasanga bari kujya kuzishakira hanze ari muri twa twana tw'udusore baba bakobwa abo babishoboye nyine niwo bajya niyo mpamvu kenshi hanze aho usanga abagore abenshi ari abagore bagira muri batanu nzi kandi bubatse babakire ariko baba lesbian yego aha ikintu cyaba cyaratumye rero bivamo ukavuga ati gihe mbivuyemo bara guteba gutera nabi wagize igisebo byagenze gute tubwenye duha urugero dore ngewe ko byagenze sinzi nirwa nabi bivuga sinzi impamvu batajya babyumva ngewe ikintu cyatumye njya mu lesbian nari mfite ikibazo gikomeye narya na byaranye n'umugabo twize kubana w'ukwezi turatandukana uwo mugabo abagore bazaga kunkubitira mu rugo wanjye ntwite nenda kubyara so nyuma ntandukana nawe muri icyo gihe mpura n'ibibazo byinshi ku buryo n'amafaranga nari mfite yo kujya kugura ibikoresho by'umwana ngiye kujya kubyara nibwo nabonye umumama arambwira ngo ngo afite abana ariko nta mugabo agira akayanyita akangurira ibikoresho nkavuga niko akunda aba diaspora bakikundira ibintu byose ageze ahangaje mu Rwanda ahamara amezi agera muri abiri bwa mbere aza mu rugo asanga narabyaye nyine akansohokana nkumva nyine ni umudiaspora kwa kundi umuntu akwikundira gusa hashize iminsi nyine atangira kunkora akoraho numva nyine ntabwo ari ibintu byanjye tugeze turashwana haciyemo igihe narakubiswe byaranze ntabasiye umuntu haciyemo nk'ibyumweru bibiri nabasiye umuntu n'ubundi mwimira iki n'ubundi ko n'uwo nabihaye nta n'ikintu yamariye akaba yarambyaje umwana yaguhaga akana guhindukira akagusaba yaransabaga ngiye nkanga agashaka oya nawe yambwira ngo mpa aho ugashaka kunyata kangiye nyine nkabyanga urabizi iyo umuntu uhunga ashaka ibintu nagakubwira ngo mpa arakwataka nk'ibisanzwe n'abakobwa rero nuko bagenda nkanga nanze muri iyo minsi ashaka impamvu zatuma dushukana turashwana ariko ngenzi ikintu cyabiteye hashize ibyumweru bibiri mbona nawe kubiswa ibyaranze umwana arangwaranye ibintu byose nta hantu nta pfo na ruguru mfite mpitamo nyine kugera kongera kumuhamagara turangira turaganira birangira nemeye gutyo akayamfasha tujya katajya dusohokana igisenyi tugize aha ngaha tugiye isenyi rimwe ndabyibuka yari hari amakupure bari basohokanye nyine abakobwa n'abakobwa nyine ni nk'abasheri nyine abasheri n'abashusho turagenda tugezeyo mu gihe turi kuganira haza umubebe umwe ubwo ngubwo uwitwa sheri wanjye sinzi ibyo yari ahugiyemo aza umubebe umwe aranganiriza kuko tuba turi kwiganira kugira ngo umenye n'umuntu undi agira ngo ari kuntereta yazanye ivide akubita umuntu mu mutwe iki yazanye ivide ari kubita umukobwa twari twicaranye mu mutwe birancanga n'umwana w'uruhinja mu ntoki mpita mpaguruka aho nkamfata moto injyana kuri gesite ahantu twari turi kurara mbura uko mbigenza ndafunga araza arakomangana gufungura ibibazo polisi ziraza aho ngaho bamushyizemo ibyumweru nako iminsi ibiri nibwo nyine yavuye muri gereza aza turataha i Kigali nyine byabaye ibibazo ariko wa mukobwa yaje gukira nibwo naje gutekereza n'abati ibintu mba n'abantu bafuha gutya bafuha kurenza n'abagabo ibintu bizaza nkoraho mpitamo ngerere kubireka uhitamo kubireka noneho ntekereza yuko nejo muri n'umwana wanjye yaza ukurabona nyina ari umu lesbian nyine nkumva ngiye bintekigombwa ku mutima
mitamo kubireka burundu nyuma yaho nyine nkajya mbona ni nubugoryi nari ndimo ariko naje guhura n'ibibazo byinshi ariko nihagara ndavuga ati no ntabwo nshobora gusura muri bira bintu icyo nabonyemo n'icyo ngicyo kirahagije singiye kuzabura n'umwana wanjye cyangwa buruzima bwa umwana wanjye akaburuko narerwa hejuru y'ikingo y'uburesbian nashyira Yesu umwami n'umukiza nagara kuvuga ngo iyo umuntu agiye mu bintu ngo ntiyavamo ibintu wishyizemo nicyo kintu kikujyamo wayishatse kukikuramo ukikura ingaruka kandi kano cha kubazaho gato cyane rero umunsi wa mbere uryamana n'umukobwa mugenzi wa umunsi wa mbere bagutera umukobwa mugenzi wa akagutera akavuga ati ndakugaritse hariya ngiye ngiye kukurya wumvishije umeze ute byagenze gute tubwire mwari muri he aho maranga mutima yakuriwe umunsi usubiremo neza wibuke ugiye kumvugisha amazina wibuka uwo munsi reka yasi ndikubwire nawe ngo nanabyibagiye uko byarabaye siyo kandi nabo byaye indi umwana ngo mvuge ngo nabyibagiye cyabaye vubanga mu myaka 2 yashize gutse ukuntu byagenze sasa yatubwire nta kibazo uvuge ati jewe byagenze kwa kundi umuhungu kwataka nyine nkuko yari ashatse kunyataka nkanga kwa kundi umuhungu kwataka nibwo nanjye natuje umukobwa mugenzi wa uratuza aransoma ndatuza ari umukobwa ya ageze hari ukuntu umuntu agwakeya ukibagirwa n'umuntu muri kumwe wibitekereza uhitaje wakari umukobwa uko ari umukobwa mugiye kuryama yo ufatiraho nafatiyeho icyo gihe rero yego nyine numva ni nabyiza atanga keya kurenza none akurya iminwa uremera ahuko nahandi none se iyo wamanuraga nk'amaboko garuka gato iyo wamanuraga nk'amaboko ukuboko kwawe kujya gukora kuri kabanda y'umuhungu ukayibura wiyumva no nabyo kuyibura kuko yarayifite yarayifite hari boro bafite bajya bambara hano gutya uryoherwa gute kandi umva ariyo boro bambara nayo nicyo kincanga ngendana na kibaza yarayambaye gutya nyine abayifite yoroshye ku buryo ubumenyumva nyine nk'izisanzwe subwo ntishobora kuba ari nikaba yagupanura we bidahuye n'ukungana yarafite ihwanye n'urugero nyine atari nini cyane iri mu rugero arayambara nyine ku buryo nawe koragaho nyine nk'imagine nanjye ko ariyo yanyaye ndi gukora ariko uzaguhumiriza kandi ariya mani wageze ntabwo yogera kwibuka ibyari bye uzarebe nk'iyo wenda uri gukarisa umukobwa sibyo ntabwo mbizi njyewe re mbabarira tubure nta mugore ugira ndamugira rwose niwe kuba mugira urugera mugikundana ese hari ibishitanirega umuntu aba yaravuyemo kera akiri umusore urugera mugikundana iyo uri gukarisa umukobwa ntabwo yongera gutekereza nyine iyo yafashwe agiye muri modu ntabwo yongera gutekereza ngo ibiki uzarebe n'abakobwa kenshi nta nubwo bajya batekereza kondomu iyo bagiye muri modu abayumva yahita ayishyiramo no kwambara kondomu wumva ari kumutindira kereka iyo atagukunze atakwishimiye niba ndakubwira ngo shuri yambara kondomu ihariya ntabwo aba yagukunze ntabwo yagukunze pe wumva nyine bitari kumuzamo ariko umukobwa wafashwe bya nyanza umukobwa akubwira ngo ambara kondomu uhita umubwira ati zinga witare ubwo nyine uhita uvuga ati ntubirimo wigendere ni ukuri ko imana umukobwa wafashwe bya nyanza kuko aba yagiye agatoha koroha ku buryo aba yumva nyine no kwishyiramo wamutindiye so rero uwo mukobwa ntabwo yirirwa agira rero ibyo ngibyo ntabwo ubitekereza uba wumva nyine gahunda yaba gahunda noneho mukaza kubyibukana nyuma murangije ko mutakoresheje kondomu yego ariko umukobwa utakwishimiye aravuga ati bebi banzamba nubwo wamukarisa akazana ukabona ko yagiye muri mudu aravuga bebi banzambara kondomu kuko abakobwa ntabwo bagitekereza sida bazitekereza nuko nubwo yaba ari umuntu muzima bazitekereza ari uko atakwishimiye ariko iyo yakwishimiye ntabwo ibyo bintu babitekereza ni ko bameze barahari dore bajye muri komantere bandike turebe umuti wo kuva muri ibyo bintu rero umuti wo kuva muri ibyo bintu uko wabivuyemo ni uwuhe muti wakoresheje nuko wafata umwanzuro ukavuga ngo sinzongera kurya kawunga sinzongera kugahaha ngo nkateke iwanjye nkarye aho nagasanga hose sinzakarya uwo muti nta wundi ni uwo nguwo wo kwikuramo ibyo ngibyo ariko bari abo babaye nk'abagabo ntabwo uwo muti ubaho urugero nka DJ Brian ntabwo DJ Brian buriya kuko buriya nawe ko njya numva ayo makuru ngo barahe aratera ngo ivumbi rigatumuka arega nawe ndetse ntabyemera ndetse ntajyayo noneho ko we ananirwa no kubishyiranoza muri prive akabishyira public uko nawe yirirwa akora ku bibuno by'abakobwa mu makarabu baba mu rwa gitumba bakamufotora ntubibona noneho ingenzi abakobwa bagera muri batatu yateraga iki ngo iki ndabazi bagera muri batatu yateraga DJ Buriyana twizihari ugana hari ikindi cyananzi ajya yitera kandi ntago agerya nabi
arya ibyana bifite inyo ibyana bisa neza ibyana byabyo mu bikoma byavuka hari abantu bazi ko abana bana bo hanze ngaho mu bikoma byavuka babazi ko nyine ngo ari abana biyubashye bagize bate akagenda agiye gusura umukobwa we nyina akamwemera tugiye mu house party bakemera aho ngaho niho bibera rero yego abantu bavuga kubira ibintu bishaka biba mamoka atandukanye rero mu buryo bavuga ko hari abo ngaho bambara ibyo bintu n'abatabyambara ibyo urabyemera ko harimo batabyambara ibyo bintu barinda kwambara kugira ngo babene nk'abagabo yo hari arizo rega arizo bafata mu ntoki bisanzwe batagombera kwambara hari izo bambara hari n'abakoresha intoki intoki gute rero gutera finga mwana umuntu akarangiza iki none si rugero reka ngorigere uye n'umugabo byumve neza urumva wende urumukobwa uye n'umugabo urangiriza iminota 5 bo urangiriza abana n'udusaha tubiri ubwo urumva kugira ngo uzarangize byagenda gute ararangije agusizaho ngaho nagufasha urangize kugufasha n'iki ni za karise agutera mpa kurangije iki subwo ngubwo ubwo urusha kumbwira ko saha biri naga ari ngombwe rega kurongora nago bigombera imboro nino kizirarongora bro uzere aba baby benshi badafite inzara ndende ubona ari abasirimu ukabona nta nzara ndende bagira kimenye cyangwa ukabona afite inzara ndende ariko bagira hanga bakagenda bazigabanya izina ari ndende kimenye ngo izo nzara zikora akazi izo ntoki ukore ebyiri cyangwa eshatu ngo ziba zikora akazi nyine baba bararangiye baba sanga barya ibyana babitera yego ya hari ababebi benshi bari muri Kigali ushobora guhagarara ukabwira ngo wampaye nimero yawe agahita akubwira ngo wambwa njye nabo nyavugana n'imbwa nk'amwe kandi kubera iki ntagaruka udafite amafaranga ahubwo ntago ajya avugana n'abahungu atereta abakobwa aratetaho ntago ateretwa aratera naterwa kandi abahungu bo n'ubwo yaba ari kumwe na sheri ntago sheri ajya amufasha ngo arangize no wowe bayumva kurya icyana akagikubitira kikarangiza nyine we biba bimwe mushimishije ahubwo ikibazo ngiye nagize n'iki ngiki we nyine yungukira hehe we ibyo byishima bibona gute abibona arangiza wita bajya bambwira ngo ararangiza arangiza mu buhe buryo gute nicyo kincanga ahubwo abakobwa ba Lesbian bari kureba kino kiganiro bajya muri commentaire bambwire sa kwita abafone tukureka hano ni famiye turakure gukita aba nta kibazo Oui, buretse gato ndi mu kiganiro. Cyangwa naba diaspora. Cyangwa abandi babandi n'ubundi. Oya no ntago wanye kwanditseho mu rero se. No mushiti wanje. Ukobwa nyine n'ubundi yabanze. No mu mama. Ni baba mama n'ubundi. Oya, we no mu mama afite n'umugabo mane. Kwaje avuga ngakaba yicwende ntikogara. Oya no mama afite n'umufana wanje. Sorry akaba ariko mbivuga. N'umufana wanje yankuriye ku YouTube afite abana aba mu Burundi. Yeah. Uvanga yemera ibintu bya yemera ndega ufite yagufanye ryari. Ukora ubuzi uburesbien yemera uburesbien bwawe. Oya ya yafashe nimero zanje na mbere yuko mbu muresbien. Yana mfana akajya mbwira fani mwihangane mu bezo munyuramo nyine yankundikiranaga bya danje ariko nyuma aza no kumpana bona nyine nagiye mu Lesbian nyine abantu bamanye ni benshi bamanye ni benshi ahubwo ndabashimira aho bari hose ko babashije kungirira iyo nama rero yabashije kumpana mbivamo nanjye kuko mbona nibyo ndaje mfata inzira yo kujya kugira gusenga nyine mfata inzira y'amasengesho inzira y'amasengesho ariko ni abantu ndikubwira abano bakobwa biragoye kugira ngo bave zave mu Lesbian kuko usanga umukobwa nimba atereta umukobwa mugenzi we uwo witwara nk'umugore ni hahandi umukobwa usanga mwishyura buri kimwe inzara yishyura inkweta akamusohokana ibiti byose imyenda agashopinga byabe ndareba umuhungu ategeze amukorera bikaba byagorana kugira ngo azave ku bakobwa Yes, urakoze cyane. Tugeze muri wa mwanya wa challenge njya nkunda guharira abantu benshi kare umwanya nahari umwanya w'ibibazo nkunda gu challenge ngo mutumirwe nazanye hangaha ni za surprise zose mba ngomba kujya gute kubategurira neza cyane. Uriteguye. Mu Kinyarwanda akenshi afete mu Cyongereza umunyarwanda bavuga Rwandani, umurundi bavuga ngo iki? Rundoni. Kuzera ko bari ko mbivuga ni Rundoni. Bavuga Rundoni. Ha umukongomani? Congolese. Congolese. Aha, umunyazimbabwe? Zimbabwe ne se wavuga Zimbabwe
Aha, iyo challenge rero tuyisoreje hanga. Ahubwo reka dukomeze ibindi bibazo bindi bigiye bitandukanye njyangombaze uyu mutumirwa wacu uyu munsi wa none. Uramutse uhuye na nyakubahwa Perezida Paul Kagame wamusaba iki? Ikintu namusaba. Kimwe gusa. Akamasa bisanzwe. Kanguha urugero. Kugira ngo ubashe kubyumva neza. Ushobora kutumubwira ati uzanshakire umudiaspora ukunda kubinda hanze cyane uzanshakira umudiaspora umumpe umudiaspora iki usikire namusaba ngiyewe shana ngiye nikundiranoza namwisabira inzu nkava mu bukode bwo muri Kigali wakwisabira inzu eh okay aramutse aguhaye ikigo cy'abanyeshuri ngo ukiyobore ariko abanyeshuri akaba ari abakobwa nawe ukabemere kuba mu icyo kigo cy'abakobwa ukakibamo wenda mu gihe kingana niba ari amezi atatu mwa wemere kubamo mu kigo kigo amezi atatu washobora kukiyobora utabonana n'umuhungu cyangwa utabonana n'umugabo cyane kuko n'ubu ngubu navuye muri ibi byo bintu by'ubu Lesbian n'ubu ngubu simbikora kuko ndi singo nta n'umukunzi mfite kandi cya kabiri sinigurisha rero ntabwo ibyo bintu uramutse rero okay tubigira imverise noneho ushyizwe mu kigo kibamo abahungu gusa ukakujya nka directrice wacyo uba muri icyo kigo ameza tuwayabona ubona ibitipe by'ingagara aho ngaho niki erega reka nkubwire buriya reka wembwira ati nabishobora cyangwa se nge nabishobora baragazabanye nabishobora kuko hari abahungu benshi bari hanze anga ubona ari ibyuki bya danje kuburyo ibyuki babaho se barahari hari abakobwa nibajya muri commentaire umuhungu ubona ukabona ni mwiza sibyo ariko ubwiza mani iba mu bikorwa ntago ushobora kubona umuhungu mwiza ufite face nziza cyangwa uvuga ngo umwana w'umungagari ariko utazi ikintu ayo mafaranga iwabo bayavunikiye uwo mwana ntacyo yaba amaze atazi ngo uwo ngo mwiza atazi ngo gukunda niki gutanga keya niki uwo ngo ntakintu yaba amaze twebwe tugeneye umuntu duhereza keya nicyo cyatuma kidukurura ariko nanone ubwo ngubwo icyo gihe ndaho ngaho mpari nka mwarimu bakahaba nk'abanyeshuri inkingo ndigano zanzanye nizo nakora nkataha yes turakiye ku kibazo cyamangiye kubaza ku mukuru w'igihugu ho gato cyane aramutse akubwiye ati ngwino ugiye kuza ubi wanjye mu gipanga ariko urava kuri telefone urayishyira hasi nahava nako najyayo wajyayo najyayo temere gusohokanya wiberamo najyayo bro eh ariko hari ahantu uri kumva Erega ibibazo duhura mu mujyi wa Kigali twirirwa dukora twirukanwa ibibazo byose nshakanibere nk'ifumu inshuti yanjye najyayo umva nagereza wa uwagushyira mu kigo cy'abasore sibyo akakubwira ngo kibemo numara kukibamo bivuze ngo nago uzamara niba ari amezi atatu nyine na atatu uzaguma muri amezi atatu nge nubwo yaba ari umwaka nagumamo ati kuki mani hari ukuntu ubona nyine abana bo mu ngagari ibyo byana byakuze bireba amafaranga ntabwo bizi ukuntu bayakorera ugasanga ibyo byana ibyo byirirwa akenshi no mu bigo by'amashuri bakunda kubikora yirirwa yiyenza ku bandi abana birirwa abo bavuye iwabo baburaye n'ibikiri biki ugasanga no kujya umwana bazamubone minerivari cyangwa inifomu ni ikibazo ariko ugasanga urwagwana rwo mu ngagari ruje kumwiyenzaho ku iwabo ari abakire akaba yamwiciri ni foma akagira ati naha bamwashyira ku murongo nkarenda naha kandi nta n'umwe ekusona ya utiritana n'abana nyoboye we icyakujyanye ahantu gikore utahe okay turacyari ku bibazo byo ku mukuru w'igihugu rero aramutse agufasha avuga ati ngiye ngushyizi wanjye mu rugo uhabe telefone urayikuraho kandi ntuyemere kujya usohoka uzajya urya wenjoying ariko internet no nagenda nirukanka cyane kubaza nagereza n'undi ntandira ati ibibazo bya none si ngereza uhora wambaye umwenda umwe uhora urya impungure iyo nago wayibamo none aho barana kuvunisha kandi kwa Kagame wabufashwe nk'icyana cy'inyoni nta sino wajye ukora baba bafite abakozi benshi sina nagiye nshya icya ku mwenda umwenda wose nshaka bakawunzanira nubwo ntajya nsohoka mwaho ngaho bro ariko nkambara neza ariko ibyo nibyo ntarya neza nkambara neza ubundi ibindi bikarorera ibibazo byarema tugiyeho tugiye kujya ku bibazo byo kujyanye n'ubuzima bwawe wenda nibyo by'ibibazo byarema tugiye kujyaho kugira ngo tugeze ikiganiro cyacu watakaje ubusugi ryawe ufite imyaka ingahe utakaje ubusugi mfite imyaka 19 wari ukuze cyane nari nkuze nyine ese wagira ngo mbutakaze mfite imyaka 7 19 dusubiremo watakaje ubusugi ufite imyaka ingahe 19 bwa mbere ubutakaza wumva wumvishije umeze uti byagenze gute byaramvunnye iyo story tuyiganireho hari muri aniverisere no nari mfite umuntu ok bagushishije akabombo no nari mfite umuntu dukundana sibyo mukunda bya dare aza kunsura mani
nibwo bwa mbere nsomanye n'umuhungu. Bwa mbere nsomanye n'umuhungu. Cyangwa ngo wicaye ndi azari kamera mani wacu. Ukomeze. Oya ari kamera. Yego. Ukomeze. Umva nyine hari abajama bategura pe nkuko nabikubwiye. Bwa mbere nsomanye n'umuhungu yaranteguye ndemera, sibyo? None n'ukuntu namukundaga numvaga ari nk'isi ngiyemo. Ariko cyo giye yishyizemo birarenge. Namu kubisa umugera tubuka mu kirere. Bose yaragarutse rero njyagaruka yagerageza. Cyangwa yese nayo kubyemera. Bindi ye gutyo. Yarasha nako ndamaye yambaye yarayikuye majya kwijugunya. Uko nako yigize bikora. Yapfuye nyine yaranteguye numva ndaryoye numva nyine mfite namatsiko yo gukora n'ibyo bintu. Ariko ikishyiramo numvishe bindi eshte yange namu kubisa umugera gwa nkiriya nda iki Na arenda taha nyine hashyemo nk'amezi nk'ane atanu nyine aragaruka agenda amenyereza gakiki ane atanu gutyo nyuma yawo ene n'abandi bavuga ko ngo weta buca ngo bisubiza reka nabwo kuyanzaye kumenyera bikoze icyori zijya muri 5 n'imba 36 nyuma yawo ngo ubwo ngubwe bwa mbere nabikoze izo ntago nzibariramo ko hahita yongera arasubirana ko nago urumva nago yagize cyane ubu ntibyakuryoheye ntiwa isufatiraho oya narumvaga mbabara nyine nabikoyega nshinyiriza gukora iseri wanje nabikora mbabara mora namva namaraso kubera ukuntu yarari kuntobora ari ubwa mbere amenyereza incure cyane zose nkuko uyu oya nkuko uyu munsi twabikoramo gakya bigahagara ejo tukongera wenda hashije nk'iminsi 3 n'ubwo netide mwakora nyine ni nk'etide nyuma nza kubimenyera ntagaruko biraye boro mayi bera nige ahubwo buraye ikintu njya nibaza ko wenda nk'abatinganye babahungu ko bavuga ngo basipa mu kibuno None n'ukuntu byandiye bari kunsugura ahantu hasanzwe hanabigenewe nkibaza hari ahantu ho kuba haba hakomeye bara bibarya bingana iki ntibamare nk'icyumweru bari kunyerana batya kugenda byanze akabona kagize urago mbiza w'icyo ngiye kwibaza hagataho ngaho ubwo ntibyakuryohewe kajya ukomeza ahubwo noneho oya nabwo nyuma yaho nyine twaje gushwana haciyemo nk'amezi angahe turongera turasubirana turongera turabikora ariko nyine nkajya numva biracyandye ariko ntagari cyane nka mbere ngenda menyera gutyo eh aka kintu cyambabaje uwo muskwera shaje no kunyiba telefone eh yakubye na telefone nayo imyaka ibiri bro naka gift yajyanye nyine ubuse ubu nayagize kunsugura na rusuye yagera no kunyiba umushenzi yes reka dusoze ikiganiro cyacu iyi ngi ni Kigali Mbagazina gira ubutumwa wanzu bahereza kwanza abantu babishimiye kino kiganiro reka manze mbwira abana bisugi barahanzanga Nirinde uko ibyo biri uko biraryana ubwo nabikoze ndabizi ikintu biryana Biraryana bro nabo nawe bifuriza mubivemo icyakabiri abahungu birirwa basugura utwana twana cyangwa ibigabo byirirwa basugura utwana nyamuneka mubare uzi ikintu biryana gukora igikorwa aho wese batacyo gikorwa batagikora gukora igikorwa cy'erega ari uzarebe n'abapapa barakubwira ati cyangwa abamama bakakubwira bati Wa mwana we uzitondere gushaka sibyo ahubwo ati gushaka nanga ari ibintu byo kwirukira yaranyiza yatandukana n'umugore agahita ashaka undi kandi yabubwiye ngo gushaka niki ntaga ari ibintu byo kwirukira ukagira ukavuga ati ese ibyo bintu ni ariko ngiye mbabwije ukuri nubwo nabyaye mbabwije ukuri mw'abantu mwe umwana wese ujya bikomereho ariko ntago bivuze ko atazamusugura bese wenda bazamusugura yarabaye umugore avuga ati basi ni umuntu dukomezanyije mpaka Yes arakoze cyane amwita Fani umusange kuri Fani TV 250 niyo platform yo ushaka kujya musanga okay cyane gashoboka ariko yanadutamo na nimero ze nta kibazo abantu bazishaka n'abaje umuntu umbwira ngo mpa nimero nimero yange ni nimero y'abana 079 820 383 iba kuri WhatsApp sha n'abantu bakeneye ya miti itera akabarira umwanya munini turayifite njya turayitanga Hari abagabo ubusanga nyine bakora iminota mike. Urakira umwami Yesu n'umukije. Ibyo ni imiti ivura. Ni nk'uko ujya kwa muganga ukajya kwifuza imitezi cyangwa indi ndwara. Si bakuvura. Ntabwo ari uburaya. Uzasanga umugore ari kujya guca inyuma umugabo wiwe ngo nuko ngo afite akadudu gatoya. Kandi hari imiti ikongera. Avuga ngo arangiriza iminota 5 kandi hari imiti ituma umuntu arangiriza iminota 30 cyangwa iminota isaha yose. Umuntu akurongoye akakumaraho isaha yose. Ahubwo ngubwo se ubwo utamaze agasabo waba uri gukora iki ahubwo n'umutipe n'umutipe uziko ari kureba kino kiganiro ahubwo nyabwo ndaba diaspora nkunda ba diaspora niba batari indaya
Njyewe nkunda aba diaspora. Muhurira mu muntu uza mutunyamerika. Oya, ntabyo tunyamerika. Kuko si meruka no kubikora hashize igihe kinini. Ariko mu diaspora yose ziko tuzakundana. Akabazi ko azafata nimero yanjye ashaka kuntereta. Nyamuneka nimba udazi gutera akabarira umwanya munini. Shangiye naho nzaguca inyuma kuko mfite imiti. Nzakwivurira. Icya kabiri. Nimba uri n'umudiaspora ujye utabasha gukora akazi neza nyine mu buriri cyangwa ufite akadudu gatoya. Iyo miti ikongera urage umuhungu araza akagira amaruka mu masaha. Oya, turayimuhereza tukamubwira uko nayikoresha. Yaba ari hanze turayohereza. Arayimasa cyangwa arayinywa? Tumubwira uko nayikoresha. Hari imiti anywa, hari n'iyasiga ku gitsina, tukamubwira uburyo ayisigaho kugira ngo uburyo kigenda gina kikura gikura. Noneho aba bakobwa batacimye, tubigisha ukuntu bayica kandi tukaba n'imiti yatuma bamenya ukuntu bayica. N'abagore batanyara, naho turabikora. Kasohoye ikiganiro cyacu rero. Usanga umugabo. Usaba umugabo ari guca umugore w'inyuma. Amwita Tayirose. Kubera ngo umugore yatanyara. Mana, birahari imiti turayitanga, ya mavangingo yagiye akibana, akongera agakora neza. Ibyo byose ni ibintu bituma dore ikintu kibitera kenshi. Babantu bikinisha. Ugera imitsi ikagenda yibana, handi usanga n'imitsi y'ubwonko igenda wibagirwa n'ibiki. Abakobwa. Yaba abakobwa n'abahungu. Ugasanga yamavangingo ariko ikintu cy'ambere gitera abakobwa kugira ngo babure amavangingo usanga wenda urugero ngiye kwa runaka no musheri wanje nzi ko ari nkubitire ewana amazi yose akayamaramo abakobwa arabisiko tutaye tuvuga nkataha hari abahungu nyine bazi ko gucumita ariko kurongora gusa nyaza umwana amazi yamaremo kwita amazi yamo cyangwa umunyazi atagucya mu kiziba cy'indari kumurya ugasanga ejo nejo nimba yabikoze inshuro eshatu cyangwa enye Ari cyane rwose. Ngo bagura mugabo arabaje ngo umukobwa utarabyara aranyara. Aranyara. Biterwa n'uko nateguye umuntu rega. Bamuheka muki. Ahubwo yamaze kubyara birushaho bikiyongera ariko n'ubundi ntiyatarabyara aranyara. Ikindi nyine nari kubabwira uko umukobwa akoze inshuro eshatu enye ashaka ko bamunyaza ntibamunyaze. Birangira nyine bigiye byibana ku buryo nyine nta na santime agomba kugira indagirira abantu bikagenda bitsa nk'ibishira ugasanga aho umukobwa asigaye aryamana n'umuhungu kuko nyine ari ukubura uko agira cyangwa ari uko ashaka amafaranga cyangwa iyo miti yose rero turayitanga ugasubira ku murongo ukamera neza umuntu uyishaka ahamagarira nimero yanjye nayibahaye 0 7 9 8 23 83 Uwo ngo ni Fani n'amazina yanjye ari kurimo umuntu ushaka kondemera ni Mukamana Francine. Hari ibirenze? Ewa, ngira ngo ngamaze kubyumva neza ubundi bikagenda neza 5 kuri 5. Mina yitwa T Bless nanone ini Kigali Magazine we bakwita ngo iki? Byandike muri comment. Ciao ciao. Amen. Ngo ni mugende.